turakwitabye karamenya gasani kuko duhamagara kuri buri munsi kubera impuhwe zawe kugira ngo dukore mu muzabibu wawe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Amahoro bana b'Imana, nimuhumure, Nyagasani araduhamagara kugira ngo tumukore mu muzabibu we kuri uyu wa gatatu w'icyumweru cya 20 tariki 17 Kanama 2022. Isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli umutwe wa 34 umurongo wa mbere kugeza ku 11. Uhoraho ambwirira ijambo ati, mwana w'umuntu, hanurira abashumba ba Isiraheli iberekeyeho. Bahanurire ubabwira uti, dore uko Nyagasani Uhoraho avuze. Bariyimbire abo bashumba ba Isiraheli biragira ubwabo. Mbese ye, ubundi abashumba ntibagomba gukenura ubushyo? None mwebwe muri inywera amata, murambara imyambaro y'ubwoya bw'intama, mukibagirwa imishisha kurusha izindi, ariko ntimwite ku matungo. Intama zinanutse ntimwazondoye, yari irwaye ntimwayivura, cyangwa mwomore iyakomeretse. Ntimwagaruye iyari yatanye, ngo mushakashake iyazimiye, ahubwo mukazishorerana ubugome n'umwaga. Zaratatanye kuko nta mushumba, zihinduka umuhigo w'inyamaswa z'ishyamba kuko zatatanyijwe. Dore amatungo yanjye arangara ku misozi yose n'ahantu hose yirengeye. Yakwiriye imishwaro mu gihugu cyose, nta n'umwe uyitaho, nta n'uwaruhije ayashakashaka. None rero mwabashumba mwe, nimutege amatwi ijambo ry'Uhoraho. Mbirahiye ubugingo bwanjye, uwo ni Nyagasani Uhoraho bivuze, kubera ko amatungo yanjye yatejwe abashimusi, agahinduka umuhigo w'inyamaswa z'ishyamba kuko nta mushumba afite. Abashumba banjye ntibite ku matungo yanjye, bakiragira ubwabo aho kuragira amatungo yanjye. Nimwumve noneho mwabashumba mwe ijambo ry'Uhoraho. Nyagasani Uhoraho aravuze ati, dore ngiye kwibasira abo bashumba, nzabanyaga amatungo yanjye, kandi kuvumba buze kundagirira, bityo nabo baherukiraho kongera kwiragira ubwabo. Nzavana intama zanjye mu kanwa kabo, ntibazongera kuzirya ukundi. Koko Nyagasani Uhoraho aravuze ati, dore nge ubwanjye ngiye gukenura amatungo yanjye kandi nyiteho. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 23. Uhoraho niwe mushumba wanjye, ntacyo nzabura. Uhoraho niwe mushumba wanjye, ntacyo nzabura. Andagira mu rwuri rutoshye, anshora ku mariba y'amazi afutse, maze akankomeza umutima. Anyobora inzira y'ubutungane, abigiriye kubahiriza izina rye. Naho nanyura mu manga yijimye, ntacyankura umutima, kuko uri kumwe nanjye. Inkoni yawe y'ubushumba intera ubugabo. Imbere yanjye hategura ameza, abanzi banjye bareba, ukansiga amavuta mu mutwe, inkongoro yanjye ukayisendereza. Koko ineza n'urukundo byawe biramperekeza mu gihe cyose nzaba nkiriho. Nanjye rero nzaza niturire mu ngoro y'Uhoraho, aba ariho nibera iminsi yose. Uhoraho niwe mushumba wanjye, ntacyo nzabura. Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu kwanditswe na Matayo, umutwe wa 20 umurongo wa mbere kugeza ku 16. Muri icyo gihe abacira uyu mugani ati, ingoma y'ijuru imeze nka nyir'umurima wazindutse mu museke kugira ngo ararike abamukorera mu mizabibu. Amaze gusezerana n'abakozi denari imwe ku munsi, abohereza mu mizabibu ye. Ngo asohoke nko ku isaha ya 3, abona abandi bandagaye ku kibuga. Arababwira ati, namwe nimujye mu mizabibu yanjye, ndi bubahe igihembo gikwiye. Maze bajyayo. Yongera gusohoka ahagana ku isaha ya 6 n'ahagana ku ya 9, abigenza kwa kundi. Yongera kugenda ku isaha ya 11, abona n'abandi bahagaze, arababwira ati, niki gituma mwahagaze ahangaho umunsi wose ntacyo mukora? Barasubiza bati, nuko ntaho turaritse. Arababwira ati, namwe nimujye mu mizabibu yanjye. Bugorobye nyiri mizabibu abwira umuhingisha ati, hamagara abakozi ubahe igihembo cyabo, uhereye ku baje nyuma, uheruke abaje mbere. Nuko rero abo ku isaha ya 11 baraza, maze buri muntu ahabwa idenari. Abambere baza bakeka ko bari burengerezweho, nabo ariko buri muntu ahabwa idenari imwe. Bayakira binubira nyir'umurima bati, abaje nyuma bakoze isaha imwe gusa, ubagiriye nkatwe twahanganye n'umunsi wose n'izuba. We rero asubiza umwe muri bo ati, mugenzi wanjye, ntacyo nkurenganyijeho, si idenari imwe twasezeranye? Fata ikiri cyawe maze wigendere. Nge shatse guha uwaje nyuma nk'icyo nguhaye. Sinshobora se kugenza uko nshaka mu byanjye? Cyangwa se undebye nabi kuko ngize neza? Nguko abanyuma bazaba bambere, n'abambere bakazaba abanyuma. Iyo ni Ivanjili ntagatifu.
ngo uko abanyuma bazaba ba mbere n'abambere bazaba nyuma. Amen, amen. Abo ni bande? Abo ni Abayisiraheli cyangwa n'Abafarizayi barangaye ntibita ku ngoma y'Imana, none ibyihare abasoresha n'indaya bazabatanga mu bwami bw'ijuru. Bakristo bavandimwe bana b'Imana, Yesu Kristo akuzwe. Yesu Kristo naganze mu mitima yacu, tumwakire kandi tumushyire abandi buri munsi. Amasomo kiriziya mu byacu duteguriye aratuganisha mu muzabibu wa Nyagasani, ariwo kiriziya tugomba kugumamo kugira ngo nyine aho ngaho dutegurwe tuzabona ingororano y'ijuru. Turazirikana ku ngingo nziza igira iti ubutabera bw'Imana, la justice de Dieu. Ubutabera par définition c'est rendre ce qui est dû, nuguha umuntu icyo mwasezeranye, icyo mwumvikanye. Ariko noneho ubutabera bw'Imana ko tuza kubyumva, ntabwo Imana gusa iduha icyo twumvikanye, ahubwo noneho iturengera ikaduha igikwiye, ikaduha icyo dukeneye, icyo dukwiye nyine. Amen, amen. Bakristo bavandimwe, iyi ngingo iraryoshye cyane, aho Imana igiye kutwereka uburyo twebwe abantu tujya twibeshya, tukaba twaca imanza nabi kubera amafaranga, ububasha, ubushobozi. Ariko Imana yo ntabwo ari ikireba, ahubwo ireba iki? Impuhwe zayo, za mpuhwe zisesa urubanza. Tujya gutangana impuhwe z'Imana mu mwanya. Aya masomo akize ku mpuhwe z'Imana. Ubwo mu isomo rya mbere Imana iri gutuma ku muryango wayo uri mu bucakara, kugira ngo umuhanuzi abamenyeshe ko noneho Imana ubwayo igiye kuza, igiye kwigererayo, igiye kwihagurukira isange umuryango wayo. Kubera iki? Imana ashinze abashumba umuryango wayo. Abashumba ni wowe nanjye. Twe tudakora neza igihe Nyagasani twohereje hehe mu rwuri rwe kugira ngo turagire intama ze. Nuko rero Nyagasani yabaye desu, abashumba baramutengushye. None Nyagasani ubwe yifatiye inzira kugira ngo yiragirire ubushyo bwe. Abo bose bajya bakandamiza bagacakaza umuryango w'Imana, bakica nabo ubushyo bw'Imana. None Nyagasani ubwe agiye kwiyizira, ubwo yagize ati dore njyewe ubwanjye ngiye gukenura amatungo yanjye kandi nyiteho. Amen, amen. Nyagasani urakoze kuza kudutabara, twari tumeze nabi, twari dushikamiwe, none dawe uraje, urakoze. Zaburi y'uyu munsi iraryoshye cyane, Zaburi ya 23. Ubwo muri iryo Zaburi yagize ati Uhoraho ni umushumba wanjye. Ni koko bakristo bavandimwe, amasomo arava ku mushumba mubi agane ku mushumba mwiza, Yesu Kristo uje kugira ngo atangaze ubutabera. Mu gihe abashumba ba mbere buzuye akarengane, gutsikamira, gushikamira intama, Yesu Kristo we bagiye gutwereka uburyo agiye kuza kugira ngo aturenganure. Kandi ubutabera bwa Yesu ni intabera, bwuzuye impuhwe, kuko Yesu nyine ari umucamanza w'intabera. Twumvise mu ivanjiri uyu munsi, ivanjiri iryoshye cyane, aho Yesu aducira umugani wa nyiri umurima urarika abakozi ngo bajye kumukorera hehe? Mu muzabibu. Umuzabibu muri Isiraheli cyari igihingwa muri icyo gihe cyabeshagaho abantu. Yesu rero agatwerekeza kuri uwo muzabibu muri Isiraheli, atwerekeza ku ngoma y'Imana, aho Imana idutumira mu ngoma yayo kugira ngo tuyikorere. Iyi vanjiri nk'uko twayizirikanye irimo amasomo menshi, ariko yibanze cyane cyane ku butabera bw'Imana. Uburyo ubutabera bw'Imana butandukanye n'ubw'abantu. Twebwe abantu twirebera imisusire, tukirebera igihagararo, tukareba amasaha, tukabara, ariko Imana yo ntabwo ireba igihe wakoze, ntabwo ireba igihe watangiriye, ahubwo Imana ireba ko witwaye mu minota ya nyuma. Burya abakristo bavandimwe, akantu gacaho karongo, wari uzi ko mu munota umwe ushobora gupfa, kimwe n'uko mu munota umwe ushobora gukira? Nirinze kuvuga isegonda, kandi byaba. Niba mwakurikiye uburyo twasomye ivanjiri, ni ibyiciro bingahe nyiri umurima ararika? Aha, abakurikiye neza twumvise ko ari 5, guhera mu museke kugera ku mugoroba. Uwashaka ahita abaza ikibazo ati ko bavuze ko bagije saa 11, none se ubwo batangiye ryari? Aha, bishoboke ko nubwo batatubwiye isaha, batubwiye mu museke gusa, bishoboke ko n'ubundi ari saa 11 mu museke nyine, birashoboka. Reka ntidutinde ku masaha, kuko n'Imana idatinda ku masaha, ahubwo reka dutinde ku masomo nk'atanu yibuze iyi vanjiri twigisha mu buzima bwacu bwa Kristo, nk'abagomba gukorera umuzabibu wa Nyagasani kugira ngo natwe tuzahabwe igikwiye. Igikwiye ni ikihe? Igihembo gikwiye ni ingororano y'ijuru. Reka rero tuzirikane kuri amasomo 5. Isomo rya mbere twakuramo ni uko Imana yahamagaye bwa mbere na mbere umuryango wa Isiraheli, ariko Abayisiraheli bakomeje kunangira. Ahangaha rero biratagaragaza uburyo bagira ishyari ry'Abayisiraheli, ko Imana yahamagaye n'abanyamahanga.
nyagasani arava ku muyisiraheli ajya ku munyamahanga, kuko abari kure bose Imana izabazana, ya Mana itarobanura ababi n'abeza bose ikabakira kugira ngo abahindure neza bajye mu muzabibu wayo, bajye mu ijuru. Isomo rya kabiri twakuramo ni urukundo rw'Imana. Imana ikunda abantu bose kandi igashaka kubaganisha ku cyiza. Ngubwo n'ubutabera bw'Imana, rendre les hommes heureux, ni ugutuma abantu bahirwa kandi bose. Isomo rya gatatu twakuramo ni uko Imana ihamagara itareba igihe, igahamagara impande zose, igahamagara kandi ubutarambirwa bose ikagenda ibageraho. Ababi n'abeza bose Imana irabahamagara idahagarara. Imana ihamagara idahagarara, iracyahamagara kandi nawe iracyaguhamagara, nanjye iracyampamagara. Dukomeze twitabe rero, buri saha Imana irahamagara. Amen, amen. Nuko rero muri iyo saha Imana igashaka kudusesekazaho ibyiza byayo. C'est bien fait. Isomo rya kane twakuramo ni uko ubuntu bw'Imana butagira umupaka. Imana iduhereza itatugerera. Imana ntishyira ku irati nka kuno tubigenza, cyangwa ushyire ku mizani nka kuno tubigenza, cyangwa kurya rura igena ibiciro by'ingendo. Ahubwo Imana impuhwe zayo ntizigira umupaka, zihora zisendereye buri munsi ku bantu bose wowe nanjye turimo. Kandi nta nubwo ireba ubwiza bwacu twe, kuko ubusanzwe turi abanyabyaha. Ntabwo Imana ireba ibyiza twakoze, no merit, ahubwo ireba iki? Impuhwe zayo. Isomo rya gatanu twakuramo ni ya Mana ishaka nanone kwegeza hirya umuntu wese ushaka gukandamiza mugenzi we, ushaka kugirira ishyari mugenzi we. Aha twabyumvise muri Ivanjiri, uburyo Imana imubwira iti mugenzi wanjye, sida na rimwe twasezeranye, sinshobora se kugenza uko nshaka mu byanjye. Amen, amen, amen. Kimwe n'andi masomo menshi twakuramo, ariko hose akagaruka hehe? Kuri ubwo butabera bw'Imana butandukanye n'ubutabera bw'abantu b'abanyagitugu bashaka gukandamiza abanyantege nke, abaciye bugufi. Igisubizo cya Yezu ahangaha ni ukugira ngo yereke ababose badashaka guhemba neza abakozi babo uko bikwiye, wenda bakabakata amafaranga, ntibabahe umushahara wabo uko bikwiye, l'injustice sociale. Ariko nanone Yezu akabonaho gusubiza abakozi wowe nanjye dufite caprice, dufite amarangamutima, tugashaka kurengerezwaho ibyo tutumvikana nyagasani. Aha ngaho rero kwiba, ngaho gushaka kugavura, ngaho gushaka gutekinika, ya matekinika yaje bavandimwe kugira ngo duhembwe byinshi, kugira ngo tubone byinshi, kugira ngo dusaruze byinshi, kugira ngo turi ibyo tutavunikiye. Gutekinika bavandimwe, gutekinika. Ibyo rero Yezu akabaje kubitubuza. Mukristo ugezeho utekinika za raporo, ugezeho wiba kandi Yezu yaracungiyeho umukristo. Aha, ça c'est l'injustice. Uko no kurenganya, uba uri kurenganya Yezu ukarenganya n'abavandimwe. Ngo umunsi umwe hirya kure cyane muri Afurika, ngo umwami yarafite abagaragu 5. Noneho ngo yarabakundaga cyane bose icyarimwe. Aha, 5 nanone kerekeza kuri za nshuro 5, nyir'umurima ararika abakozi ngo bajye kumukorera. Nuko rero abagaragu 5 umwami akaba yarabakundaga bikomeye cyane. Maze umunsi umwe akajya yibaza uwazaraga ibintu bye muri abo bose, kuko bose nyine yarabakundaga kimwe. Nuko ngo umunsi umwe arabatumiza, maze nanjye kuvuga ko ari ikizamini yabahaye. Nuko amaze gukorana iruhande rwe bamushagaye, arababwira ati, ubu rero bagaragu banjye, ngiye gushaka umwe muri mwebwe nzaraga ibintu byanjye byose mfite, maze azanzungure byose abifate. Nuko ngo afata amagi 5 arabahereza, arababwira ati, ngaho nimugende aya magi muyabyaza umusaruro, ubundi nzabatumaho muze mumurikire umusaruro mwabonye. Nuko ngo abakozi baragenda umwiwe undi we, kugira ngo ya magi nyine bajye kuexploiter, bajye kuyabyaza umusaruro. Nuko baragenda, bishoboke ko bamaze nk'iminsi 21, nivugiraga ko nyine igi rishobora kumara iminsi 21, ubundi rikavamo akantu, nirinze kuvuga inkoko. Nuko igihe cyagera umwami arabatumiza kugira ngo bakoranire imbere ye, bishoboke ko bari bagiye kumurikira nyine umusaruro bagezeho. Maze bagera imbere y'umwami, buri wese yishimiye umusaruro agiye kuzana. Uwa mbere abageze imbere y'umwami, umugaragu wa mbere ngo yaje imbere y'umwami acigatiye inkware cyangwa inuma muri rya ry'umwami yamuhaye. Nuko umwami aramubwira ati, ba wicaye hariya. Arishima cyane. Mu gihe aho namaze kwicana ya nkware yayicigatiye mu maboko, birumvikana yari ari kwishima. Nuko haza wa kabiri, nawe azateruye urusake runini cyane, nuko arushyikiriza mu biganza by'umwami. Umwami nawe aramubwira ati, ngaho wicara hariya. Ariko akomeza acigatiye isake ye.
uwa gatatu nawe araza acigatiye imbata, maze araza nawe umwami amuhereza icyicaro inyuma ye. Uwa kane nawe ngaho fora ikintu yaje acigatiye. Uwa kane araza rwose muri uvuga ubwoko bw'inkoko bwose bukoraniye aho ngaho, aza acigatiye urukoko runini bita dendo cyangwa Autriche, urukoko runini cyane. Nuko nawe umwami aramubwira ati nawe yicara aha ngaha. Abagaragu mu gihe batangiye bishima kuko buri wese nyine yagiye agira umusaruro. Nuko bagiye kubona umuntu wa gatanu arahingutse. Ngaho babyeyi, ngaho nimutekereze ubwoko bw'inkoko tutaravuga aha ngaha, uriya wa gatanu nawe agiye kuza amurikira umwami. Nuko araza undi wa gatanu, ngaho fora icyo yaracigatiye. Aha, araza muzi ikintu yaracigatiye kandi gisekeje? Nta na kimwe, yaje nta kintu afite. Nuko babandi bagenzi be ko ari bane batangira bamuseka bati uriya urutwe wese ari kujya hehe? Nuko bakomeza bamuseka. Nuko araza maze abwira umwami ati umwami rero umva igi wampaye naragerageje ariko nta cyavuyemo. Nuko umwami arashishika akanya gato, maze agera gutya ahobera wa wundi waje nta kintu afite, maze aramubwira ati ni wowe ugomba kunzungura, ni wowe ngiye kuraga ibyanjye byose. Babandi yaricaje iburyo bwe arababwira ati aha mwebwe muri abahemu, niko ye iryo tekinika ryanyu koko nta soni. Ngiye mbaha amagi, kandi ayo magi c'était des œufs fécondes, yari amagi y'amahuri rwose. Nari mbizi neza ko nako zari kuzavamo, yari amagi yo kurya. None mwebwe mwansobanura mutu buryo muhise muyabyaza inkoko bene aka kageni. Nuko bose bakorwa n'ikimwaro, koko buri wese atangiye gutekereza uburyo yatekinitse akabyara inkoko nziza za denda imbata ibishuhe sinakubwira zose barunda aho ngaho baza bacigatiye. Mbega ababyeyi, nuko rero umwami yegura wa wundi ibintu bye. Amen. Bakristo bavandimwe, nguko uko itekinika rigiye kuzadukoraho. Bashefu bayobozi mu tekinika za raporo, bategetse ngo urashaka umugati, ariko iyo ni indyankurye babyeyi. Uko ni ukurenganya abana b'Imana. Ngaho akarengane tuzana imbere y'Imana tukayibeshya, kandi iraturuzi nguko Imana ituruzi mbere yuko twebwe tuyiruzi. Ngubwo ubutabera bavandimwe, abantu benshi tujya dutekereza Imana tukayibeshya. Tekereza nawe igihe uhera uri umukristo, ibyo tumaze kumva biratuganisha igihe twahereye turi abakristo. Ntabwo Imana izareba igihe watangiriye imyaka umaze mu bukristo, ahubwo izareba uko wahindutse. Niba utagitekinika, niba Imana itakiguhigi ngo urangize uzane inkoko yibeshye ngo ni dendo, kandi iryo ryari ryo kurya. Babyeyi, iri tekinika koko rizatugeza hehe? Bana b'Imana, ubu koko nta buryo twavugisha ukuri ngo kuko Imana yo itareba ya masaha twihutiyeho bya bintu. Igihe turi gukora kwebwe amasaha 12 ku bantu ashobora kuhinduka umunota imbere y'Imana. Niki Imana ishatse gutwereka rero no kwitonda. Natwe rero iyaba twabwizaga Imana ukuri, ako gasaha kanyuma 11 tukagakoresha bwa nyuma twimazeyo n'ingufu zose, birashoboka ko ari nubwo batabivuze mu ivanjiri bo mu museke bari batangiye kurambirwa, bari bananiwe. Noneho bariyo ku isaha 11 baza bakorana umwete. None bagize gutya, Imana igize gute? Irabagororeye. Nguko uko waza n'urutwe abandi bakaguseka bati wowe uri kujya. Nyamara Imana ntabwo iri kureba inkoko ugiye kuzana cyangwa imitungo ugiye kuzana cyangwa umusaruro, ahubwo Imana nani twihembera yewe kabone nubwo ibyo twibwira ko tutashoboye kugeraho. Imana yiba yaturebye, kuko Imana ntabwo ikene ibyo tuzakora bya mirenge, ahubwo nubundi ni impuhwe zayo. Ntabwo kuba naza ntacyo nabonye nundi akaza hari ibindi yatekinitse. Imana buri gihe ikireba ni impuhwe. Bana b'Imana, buri wese hari nagira impuhwe. Patro, aho uri mu kazi kawe, gerageza nawe ukoresha ubutabera, gerageza gukandamiza abakozi bawe, nawe mukoresha. Irinde gukorera ijisho. Ijisho riratumaze bavandimwe, abantu bakorera ijisho. Ndagira nkubwire ngo muzahezwe inyuma, umwami azabaheza inyuma. Mwibwire ko mwaje mucigatiye, nyamara muri inyuma. Kubera iki? Ukuri kwaraheyotse mu mitima yacu. Bana b'Imana, ukuri niko kwa mbere. Bana b'Imana, ubutabera bw'Imana. Bana b'Imana, impuhwe z'Imana. Yamvuga Kinyarwanda igira iti iminsi y'igisambira baze, uzajya kujya gucya wibe ukora ibyaha bivurugute mu byaha, wibwire ko nta muntu ukuruzi, ariko Yesu arakuruzi. Rero nibwo uzasanga wa muntu wari ruharwa witaga ruharwa yagutanze yigendeye. Imana yamuzamuye mu ijuru. Natwe bana b'Imana
natwe abana b'Imana turi iminota nyuma y'inyongera, turi ku isaha ya 11. Ngaho rero buri wese nashishikare akore neza, akore iyo bwabaga. Nuko rero natuzagororwa na nyiri umuzabibu, kuko yaturaritse ati namwe nimujye mu mizabibu yanjye ndi bubahe igihembo gikwiye. Amen, amen. Mwese Imana ibaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.